Navuga ko cyangombwa cyariro zitangira ngo gutangira none dushaka insinzi ntabwo byari byoroshye nyuma yo gutakaza amanota match eshatu zikurikiranye ngira ngo rero uyu munsi byari by'agaciro ko byibuze tubona insinzi kandi twatsinze n'ibitego birenze kimwe ngira ngo match yatugendekeye neza nubwo wenda mu gice cya kabiri gezaga igahinduka bitewe na anamara amprosuma twagiye dukora kandi nanone birumvikana kuko hari ubushyuhe bwinshi byari ngombwa ko tushyiramo izindi mbaraga asongira ngo muri make ya ni match idushimishije cyangwa twari gutsinda kandi ngira ngo tubigezeho nubwo bitari byoroshye none nziza nziza ari nubwo navuga ko ataraza kuba muhajiri dusanzwe tuzi iminsi tumaranye n'imiki ya cyane kandi urumva hari byinshi byahindutse groupe nayo yagihinduka cyane ngira ngo ariko nanone kondisiyo twakinye mu bwazo nazo umukinnyi wari wese zamugora ariko na uweco kimwe n'abandi nabashimira performance bagize bagerageje gukora akazi hakiri kare njyana nabyo bidufashije kwegukana insinzi ariko muri make ya kuwarumbaje kuri Muhadjiri yakinye neza ko yaduhaye kinini twaburaga mu gice cya mbere cya championat twarangije twaburaga umuntu ushobora kwigira icyizere ku mupira umuntu ushobora gukina na bagenzi be umuntu ushobora gutuma byibuze na defense ihumeka umuntu ushobora kugerageza amashoti yakure umuntu ushobora ku kwa yakwirimina abantu babiri batatu agatanga pass ngirango nibyo byagaragaye muri match byaratumye tubona nibyo bitego so cyo kimwe nabandi nawe yagize performance nziza ya my impression nziza kandi ni umwana mu byukuri ubona ufite inyota yo gukina yo kugaragara azakora byinshi match ya mbere ya championat kinyi wacu yitwaye neza igitego na penalty niwe yaturutseho ko yashose umupira ukubita umuntu ngirango n'uburyo yagiye agaragara mu gufasha abagenzi be kubaha ibisubizo ni umukinnyi uri disponible igihe cyose umukeneye afite imbaraga arihuta azi gushota afite technique azi ubwenge ngira ngo azaduhana nawe n'ibisubizo kimwe mu bisubizo twaburaga muri fazare kandi ya nawe namushimira ko iyo yageje kwitwara kuri match ye officiel muri police ya ngira ngo iby'igikombe byo umuntu wese abivuga uko ashatse bitewe naho yicaye nicaye ahantu ushobora kukivuga ariko nanone bisaba ko ubikorera igikombe su kugitwara kubera ko wakivuze mu magambo nyaka rero kuri twebwe tuzagerageza gukora akazi katureba ariko ko gushaka amanota kuri match ku yindi hanyuma wenda bitewe n'uko champions zabigenda aho twavuga ku gikombe ariko kukivuga nanone udashobora kuba wagikorera nabyo niheka ko bitaba ari byiza reka tubanze tugikorere hanyuma then tuzakivuga igihe n'ikigera cyo urumbaje kuri Migi yangira ngo ubunavuga ko dufite effectif nini so nabyo birashimishije ko none ubu ngubu harimo competition na Martin ntiyagaragaye na Migi ntiyagaragaye ariko Dani Carno abo baracyafite ibibazo by'imvune ariko batangiye imyitozo so ikintu gishimishije ni uko byuza dufite effective ushobora kuba wabona ibisubizo birenze kimwe cyangwa bicyangwa bitatu ya nkuba nameze neza ariko bitewe n'uko Patrick yagaragaye mu myitozo nawe mu byukuri namushimira kuko niyo match ya mbere akinye kuva championat yatangira umwana uvuye muri deuxième division navuga ko yagize performance nziza kandi yarabyerekanye muri match ya Rayon Sports na Gasogi Mark rero nawe aragenda aza buhoro buhoro ngira ngo ni byiza ko dufite byibuze abashobora kuba ba backing up ariko nawe ndabizi ko arimo arakora cyane cyo kimwe n'abandi ba Dominic na Dominic ntaragaruka mu bihe bye byiza ariko turakomeza kubagirira icyizere no kubategura ngira ngo turacyafite urugendo rurerure ama match ni menshi bazabona igihe cyo gukina nabo match twatangiye nabi abakinnyi bagarutse mu mukino match ijya kurangira nirizo abantu bakiniyeho n'iki ntabwo biba byoroshye nuko match irangiye nyine tugize ibyago dutsindwa bitatu bibiri uburyo dupanga abakinnyi n'uburyo wabakoze imyitozo aba bantu bose uvuze mu myitozo bari bameze neza ariko na kamara nahagiriyemo na yaradufashije ewe Onesme ni umwataka mwiza ko muri shampiyona kugira ngo polisi murekure Onesme yari afite ibitego bitanu Onesme yaje muri groupe azadufasha cyane